twongeye kubaha ikaze mwese turi kumwe mu kiganiro sigasira ubuzima. Ikiganiro sigasira ubuzima cya none tukaba tugiye kugaruka ku ruhare rwa siporo ndetse n'imirire myiza mu kurwanya indwara zitandura. Muri kumwe na Louise Nganyira nkuko bisanzwe, nk'abantu ndi kumwe na Niyigena Dorcas umfashije ku buhanga bw'ibyuma. Tukaba rero turi muri Amazon Clinic Cabinet, ni muganga inzobere mu bijyanye n'ubuzima n'imirire, ni Private Kamanzi niwe ugiye kudufasha muri iki kiganiro adusobanurira nyine ku bijyanye n'izi ndwara zitandura, ariko cyane cyane insanganyamatsiko y'ikiganiro cyacu ni ibijyanye no kureba uburyo siporo igira uruhare mu kurwanya izi ndwara ndetse no gufata indyo yuzuye, cyane ko ari inzobere nyine mu bijyanye n'ubuzima n'imirire. Nibyo agiye kudusobanurira. Nizere ko muri benshi, cyane ko twasomaga mu kanyamakuru kanditswe na Kigali Today kavuga yuko Minisiteri y'Ubuzima yatangaje ko hafi 90% y'abantu bagiye bicwa na COVID-19 byaterwaga n'uko bafite indwara zitandura. Aza kuza kudusobanurira izo ndwara n'izihe zituma ubudahangarwa bw'umubiri buba bwagabanutse, noneho ugasanga iki cyorezo kiraje kirabatwaye. Ni byiza rero yuko wowe ufite amahirwe yo kuba utari wagerwaho n'imwe mu ndwara zitandura utangira kuzikumira hakiri kare, kuko kwirinda biruta kwivuza. Natinze rero reka mpe umwanya umutumirwa wacu Bwana Private Kamanzi adusobanurire ku bijyanye n'izi ndwara zitandura. Iyo tuvuze indwara zitandura ni izihe ndwara? Niba zitandura se koko ziterwa n'iki? Nitwa Kamanzi Private, nkaba ndi inzobere mu buzima n'imirire, nkaba nkorera hano kuri Amazon Nutrition Cabinet, ikigo gitanga kizobereye muri serivisi mbonezamirire no kurwanya indwara zifite aho zihurira n'imirire itaboneye. Nk'uko wari ubivuze rero, indwara zitandura ni zimwe mu ndwara zifitanye isano rinini cyane n'imirire. Ariko iyo tuvuze indwara zitandura, nk'uko wari ubivuze, ni indwara abantu benshi bibaza, ese ko zitandura umuntu azirwara ate, biterwa n'iki, ziva hehe kandi zitandura? Ariko iyo tuvuze indwara zitandura rero ni ukuvuga ngo ni indwara zidaterwa n'udukoko dutera indwara. Harimo nkeya cyane z'ubwoko bwa kanseri, ariko ni indwara zidaterwa n'udukoko dutera indwara ubusanzwe, kandi zikaba indwara umuntu abana igihe kinini cyane, ndetse zikaba ari n'indwara zidakira. Ibyo byose nibyo bisobanuye indwara zitandura. Zimwe rero muri izo ndwara ni indwara za diabete, cyane cyane izikunda kugaragara hano mu Rwanda ni indwara za diabete, ni indwara z'umutima, ni indwara z'umuvuduko w'amaraso, ni indwara za kanseri, ni indwara zifata imyanya y'ubuhumekero, ndetse n'indwara zishobora gutera ubumuga zikomotse ku mpanuka. Izo ndwara zombi nizo ndwara tuvuga ko ari indwara zitandura. Rero izo ndwara abantu bagakunda kwibaza ko zitandura zikomoka he, bigenda bite kugira ngo umuntu arware izo ndwara? Hari impamvu nk'uko nari mbivuze, usibye izo ziterwa n'impanuka, zo birumvikana ziterwa n'impanuka, ariko hari izo ndwara ubundi zifite ukuntu aho zikomoka kugira ngo umuntu azirware. Hakaba hari impamvu zimwe zishobora gukomoka ku myifatire y'umuntu. Hakaba hari n'impamvu umuntu zishobora kumubaho akarwara izo ndwara atari uruhare yabigizemo, ahubwo ariko bimeze ko agomba kurwara izo ndwara. Mu Cyongereza bazita modifiable factors na non-modifiable factors. Iyo tuvuze modifiable factors, ni impamvu umuntu ashobora kugiramo uruhare kugira ngo arware izo ndwara zitandura. Iyo tuvuze non-modifiable, ni impamvu zitera indwara zitandura ariko umuntu adashobora kugiramo uruhare. Iyo tuvuze non-modifiable factors, reka dutangiraho izo mpamvu. Iya mbere ni imyaka.
hari imyaka umuntu ageramo akaba afite ibyago byinshi byo kurwara diyabete. Hari imyaka umuntu ageramo akaba afite ibyago byinshi byo kuyarwara indwara z'umutima. Hari imyaka umuntu ageramo bikaba afite ibyago byinshi byo kurwara umuvuduko w'amaraso. ubwo bikaba bivuga yuko umubiri wo watangiye gucika intege, ariyo mpamvu ashobora aba afite ibyago byo kurwara izo ndwara. Harimo impamvu za mbere z'uko umubiri we nyine ubudahangarwa bwe bugenda bugabanuka, ariko nk'uko wari ubivuze hariho ubudahangarwa kugabanuka, ariko harimo n'ubushobozi bw'umubiri mu buryo bw'imbaraga, kuko nituza kureba impamvu zitera turaza gusanga imyitozo ngororamubiri, kudakora imyitozo ngororamubiri. Nuvuga ngo umuntu iyo amaze kugera mu cyiciro runaka cy'imyaka, umubiri ugacika intege, akaba atagishobora gukoresha imbaraga ziri fiziko, imbaraga z'umubiri, nabyo bishobora gutuma agira impamvu nyinshi zo kuba yarwara indwara. Nari mvuze imyaka, hari gender, igitsina cy'umuntu, ese ni umugore cyangwa umugabo. Hari indwara zibasira umugabo kubera ko ari umugabo, cyane cyane nka kanseri ya prostate. Nuvuga ngo umugabo afite ibyago byinshi byo kurwara kanseri ya prostate kubera ko ari umugabo. Umugore ashobora kugira ibyago byinshi byo kurwara kanseri y'ibere kubera ko ari umugore. So nanone tukajya kureba ubushakashatsi ko bugaragaza ko abagabo bakunda kwicwa n'indwara z'umutima cyane kuruta abagore. Wenda impamvu cyane zibitera ntago zigaragazwa, ariko ubushakashatsi bugaragaza ko gender, igitsina, gishobora kugira uruhare muri zimwe muri za mpamvu umuntu atagira uruhare. Urabizi umuntu ntago agira uruhare rwo kuba nta ruhare ugira kuba uri umugore cyangwa uri umugabo. Izo ni factors zo bita non modifiable factors, impamvu umuntu atagira mu ruhare. Harimo izindi mpamvu zijyanye n'ihererekanya mu muryango, byo bita inheritance, genetic factors. Ihererekanya mu muryango kuvuga ngo indwara umubyeyi wawe yarayirwaye cyangwa abo ukomokaho barayirwaye, nabyo uba ufite ibyago byinshi byo kuba nawe iyo ndwara wazayirwara. Ibyo rero ntubigiramo uruhare kubera ko nta muntu ugira uruhare mu muryango avukamo. Ko ibijyanye na genetic zandura? Ntago zandura kubera ntago ziterwa n'akaga, ntago ziterwa n'udukoko dutera indwara. Ntago ziterwa n'uruhererekane. Ntago urumva ko ntago ari bakteri, ntago ari virusi, ahubwo ni uruhererekane rwabaye. Rero nk'uko nari mbivuze, uruhererekane genetic factors ziri mu mpamvu zimwe umuntu atagiramo uruhare kubera ko wavutse ku babyeyi barwara diabete cyangwa barwara umuvuduko w'amaraso, ugasanga nawe uvukanyemo ubwo buremangingo bushobora kuzatuma ugira ibyago byo kuba warwara izo ndwara. Izindi mpamvu rero z'umuntu ashobora kugiramo uruhare zo bita modifiable factors, iya mbere ni imirire, kuko umuntu niwe uhitamo ibyo arya. Umuntu niwe ugira uruhare mu guhitamo ibyo arya. Ashobora guhitamo kurya ubwoko bw'ibyo kurya runaka kubera we yabihisemo. Urumva rero ko ashobora guhitamo nabi akarwara diabete, ashobora guhitamo nabi akarwara umuvuduko w'amaraso. Ikindi factor nyine, indi mpamvu iri modifiable ni imyitozo ngororamubiri. Umuntu ashobora guhitamo kuba umubiri yakoresha umubiri, gukoresha izo mbaraga z'umubiri kugira ngo umubiri we kubika imbaraga nyinshi. Wenda ndaza kubisobanura neza ukuntu bigenda, kugira ngo kudakora imyitozo ngororamubiri no kutarya uburyo bishobora guhura n'indwara zitandura. Ariko kudakora imyitozo ngororamubiri nabyo biri mu bintu bitera indwara zitandura, kandi umuntu abigiramo uruhare. Ibindi umuntu agiramo uruhare ni umubyibuho ukabije. Umubyibuho ukabije, kugira umubyibuho ukabije, ubushakashatsi bugaragaza ko abantu bafite umubyibuho ukabije baba bafite ibyago byinshi. Ubwo umubyibuho ukabije muvuga ni ubuhe? Iyo tuvuze hari igihe mba meze gutya nkumva ngewe bihagije nta kibazo, ariko kandi we birakabije. Iyo tuvuze umubyibuho ukabije, ubundi tuvuga umubyibuho ukabije turebye ibiro by'umuntu n'uburebure bwe, noneho tugakora ishusho yo bita BMI, ni kureba uburebure bwawe n'ibiro byawe bihurira. Hanyuma umuntu bikagenda bigira kategori. Hari igihe cyo ubikora ugasanga umuntu afite ibiro bikeya bijyanye n'uburebure bwe, hari igihe ubisanga afite ibiro bikwiriye, hari igihe usanga afite ibiro byinshi ugendeye ku burebure bwe.
ariko iyo tugeze ku cyiciro kivuga ngo umubyibuho ukabije ni igihe ibiro byawe wakoze igabanya hagati y'ibiro n'uburebure ugasanga ufite umubare uri hejuru ya 35. ubwo dufatwe nk'urugero umuntu ufite ibiro 80 afite uburebure wenda bwa metero 1.50 tugabanyirize utubwire. Ubwo iyo urebye ubwo numva ngo iyo ushaka kumenya kugira ngo umuntu umenye ko umuntu afite umubyibuho ukabije cyangwa afite umubyibuho ukabije ufata ya metero bya biro 80 uvuze ugabanye na metero 1.50 metero 1 na santimetero 50 yes ukubye metero 1 na santimetero 50 iyo ukoze uwo mubare ushobora gusanga umubare uri nka 36. So igabanya riri hagati ya bya biro na bwa burebure bwe bwikubye iyo biguhaye umubare uri hejuru ya 35. Wongeye bimaye 53 n'ibice. Fashe ya 80 ngabanya 1.5. Ni 1.5 na 1.5. 1.5 ni okare. Iba yikubye. Ya. Fata 1.5 kubera 1.5 rero. 1.5 kubera n'ibiro na 1.5. Bibaye bibaye 2.25. Ubwo fata ibiro 80 ugabanye 2.25. Gabanye 2.25. Bibaye 35.50. Urumva bibaye 35.55 ufite umubyibuho ukabije. Urumva biri hejuru ya 35. Nukuvuga ngo umuntu ufite ibiro umuntu ufite metero 1 na santimetero 50 hari ibiro adakwiriye kurenza kubera uburebure bwe. Ubwo nabyo twabireba. Nukuvuga ngo nibura ntakwiriye kurenza ibiro barafata 25 ukube 2.25 ntabwo yagombye kurenza ibiro 56. Nakwiye kurenza ibiro 56. Nukuvuga ngo uko genda rero wiyongera 56, 57, 58 hazamo kategori zitandukanye. Afite ibiro byinshi ho ku burebure bwe, afite ibiro byinshi ho ku burebure bwe bishobora kuvamo umubyibuho ukabije. Noneho afite umubyibuho ukabije yageze 35 n'ibice. So nukuvuga ngo rero ibyo byago nanone uwo mubyibuho ukabije ushobora gutuma ugira indwara zitandura. Hanyuma nkuko nari twari tumaze kuganira ku bijyanye n'impamvu abantu barwara indwara zitandura, tugaruke kuriho ku bigaragara ku bushakashatsi ku mibereho yacu nk'abanyarwanda. Ese izo ndwara zirahari? Ese ziragaragara? Ese zirahitana abantu? Ese zirateza ikihe kibazo? Ziteye inkeke koko mu Rwanda? Iyo urebye imibare kugeza ubu ngubu Minisante tugaragariza usanga izo ndwara zigenda ziyongera, cyane cyane indwara ya diabete. Ubu mu Rwanda hari ziyongera cyane indwara ya diabete, ariko indwara y'umuvuduko w'amaraso niyo iza mbere mu ndwara zitandura. Hakazaho uburwayi bwa diabete, hakazamo kanseri, cyane cyane kanseri y'ibere ku bagore na kanseri ya prostate ku bagabo. Na kanseri y'inkondo y'umura yo yagiye igabanuka kubera gahunda zitandukanye zo gukingira. Ariko izo ndwara nubwo n'izindi zitandura nk'izo ndwara z'ubuhumekero nazo zigiye zihari, ariko usanga iziteye inkeke cyane ari izo eshatu tuvuze: indwara za diabete, umuvuduko w'amaraso, harimo n'indwara z'umutima, ndetse hakazaho kanseri zitandukanye, cyane cyane izo ebyiri nari mvuze. So ukibaza rero imibare igenda igaragaza ko nk'iyo urebye mu bantu bagiye bivuza mu bitaro bitandukanye by'uturere, ukareba ku rwego rw'igihugu, usanga iyo mibare igenda izamuka, aho nko kugeza wenda mu bushakashatsi bwa vuba bwakozwe usanga ari nka 41% by'abantu bagiye bivuza, ariko ugasanga barwaye indwara zitandura kandi ari nako zihitana abantu. Ndetse noneho hazamo iki gihe turimo cyo guhangana n'icyorezo cya COVID, ugasanga abantu barushijeho kuzahazwa n'izo ndwara abantu barushijeho kuzahazwa na COVID igihe bagize ibyago byo kuyirwara. Cyane cyane ugasanga abantu bafite indwara zitandura irabazahaza cyane, ndetse ikaba yanahitana n'ubuzima bwabo, kubera ko izo ndwara zigira ingaruka cyane mu kugabanya ubudahangarwa bw'umubiri, ku buryo umubiri ucika imbaraga cyane mu guhangana n'uburwayi.
rero izo ndwara zirahari, noneho iyo zigenda zigaragara cyane mu bitaro, kandi bifata ibice by'icyaro bikanafata n'ibice byo mu mujyi hose, ukabona ko izo ndwara zigenda ziboneka akenshi. Rero ni ikibazo, ni indwara ziteye inkeke kubera ko zihitana ubuzima bw'abantu, ni indwara ubona kuko zitanavurwa ngo zikire, ubona ko zigenda zigira ingaruka nyinshi cyane mu mibereho y'abantu, mu bukungu bw'igihugu, kuko abantu bararwara bakarwara igihe kinini. Ni indwara umuntu arwara igihe kinini, ugasanga ntafite ntakora, ntiyikorera, so ugasanga n'imiti yazo irahenze, ugasanga rimwe na rimwe n'ubwishingizi imwe n'imwe ntabwo ubwishingizi buyishyura, usibye ko hari ubwishingizi bwishyura, ariko ugasanga nayo kuyigura birahenze kuko ni imiti umuntu anywa buri gihe. Ugasanga rero bitera ibibazo bitandukanye. Hari ibibazo by'imibereho by'ubuzima, ariko hakariho n'ibibazo byo guhungabana k'ubukungu, kubera ko abantu bararwara ntibakore, ikindi bagatanga amafaranga bivuza cyane. Indwara rero ziteye ikibazo, noneho hakubitaho nanone covid, usanga ko zishobora umuntu uzirwaye igihe yagize ibyago byo kurwara covid ziramuhungabanya cyane, zigatuma atakaza n'ubuzima, ukabona ko ari indwara ziteye ikibazo, ziteye inkeke. Izo ndwara rero nk'uko nakomojeho, hari impamvu z'abantu batagira uruhare kuba yarwara izo ndwara zimwe navuze, ariko hari iz'abantu ziri mu biganza byacu, ziri mu bushobozi bwacu kuba twashobora twazikumira. Hari ibyo twe dushobora gukora tukaba twashaka kuzikumira, cyane cyane nk'uko n'ikiganiro cyacu uyu munsi kivuga, imirire. Ubona ko no kugira ngo zigende ziyongera, nuko hari ibintu byahindutse cyane mu mirire yacu, ndetse tubona ko abantu benshi tunibeshyaho ko aribwo turimo turya neza, ariko ugasanga iyo mirire yacu iratwexposinga, iratwegereza cyane kuba twarwara izo ndwara. Ni ikiganiro rero Sigasira Ubuzima, nk'uko mubimenyereye kuri uyu wa gatanu nyine kuri iyi saha, ni Rwisenganyira. Tukaba uyu munsi nyine turi kugaruka ku bijyanye n'uruhare rwa siporo n'imirire myiza mu guhangana cyangwa se mu gukumira indwara zitandura, cyane ko indwara zitandura haba ku isi haba mu Rwanda ni indwara zihangayikishije. Hari aho nahoze nsoma mu nkuru yanditswe na RBA bavuga yuko miliyoni 34 z'abantu bapfa ku isi bishwe n'izi ndwara zitandura. Ubwo rero reka dukomeze mu kiganiro, noneho atubwira impamvu izi ndwara noneho zigenda zikora, kuko hari nasomaga bavuga bati mu mwaka w'2000 impfu mu Rwanda zagaragaraga 20% y'izo mpfu zaterwaga n'izi ndwara zitandura. Bigeze mu mwaka wa 2018 za mpfu zituruka ku ndwara zitandura ziza kuri 46 y'izindi mpfu muri rusange. Wumva ko zigenda zizamuka, umuntu akibaza ati biterwa n'iki. Ariko hagati aho ndabanza mbisegureho, kubera ko ntabwo turi muri studio za Patches TV, twasohotse twagiye hanze ya studio, niyo mpamvu uri kumva urusaku nyine rw'abantu bamwe bari kubaka, imodoka zitambuka. Muraza kwihanganira urwo rusaku, tubiseguyeho. Reka rero tugaruke kuri Bwana Private, akaba ari inzobere mu bijyanye n'ubuzima n'imirire, atubwire nk'uko nabivugaga mu mibare, urebye ukuntu impfu z'abantu bishwe n'izi ndwara zigenda ziyongera, biterwa n'iki? Ese kuki ababyeyi bacu, abakurambere, izi ndwara zitagaragaraga ariko uyu munsi zikaba zigaragara cyane? Murakoze cyane. Nk'uko wari ubivuze, twari tumaze kuvuga zimwe mu mpamvu zitera, ariko nasobanura uburyo izi mpamvu zihura n'ubuzima bw'uyu munsi, kubera ko cyane cyane iyo tuvuze siporo n'imirire, usanga ko hari uko bihura n'uko uyu munsi imibereho imeze. Ubu ngubu imirire yacu yarahindutse cyane, kuko iyo tuvuze uburyo imirire ishobora gutera indwara zitandura, harimo kurya ibyo kurya bikorerwa mu nganda. Ibyo kurya bikozwe mu nganda, bikorerwa mu nganda, byiyongera cyane ku masoko. Ni igihe ibyo kurya binyura mu nganda
iyo ibyo kurya binyuze mu nganda hari intungamubiri z'ingenzi zibitakaza, hari n'ibindi bongeramo kugira ngo bimare igihe, kugira ngo bitagaga, kugira ngo ibyo rero bongeramo, ndetse na bya bindi bavanyemo igihe bakoraga ibyo kurya, usanga ibyo kurya bisigaye bifite intungamubiri nkeya zishobora kurinda umubiri, noneho ugasanga mu byo bashyizemo harimo umunyu mwinshi cyangwa harimo amasukari menshi. Ibyo byombi rero iyo ubiteranije ubona ko biri mu bituma abantu bagira ibyago byo kurwara indwara. Bivuga ko kera ababyeyi bacu cyangwa se abandi bari imbere nibura bo bageragezaga kurya ibiryo bitari byo mu nganda bihingiye bejeje. Yego, ariko navuga ko n'ubu ngubu ayo mahirwe turacyayafite, kuko ubu turacyahinga, turacyeza, ahubwo ubona umuco nicyo cyahindutse, uburyo dukoresha ibyo bintu. Niba ari ubumenyi bukeya simbizi, ariko ubona ko nabyo bibaye bikoreshejwe mu buryo bwiza, ubona ko bitadutera ikibazo ku rwego rw'uko uyu munsi bihari, ariko ubona ko uburyo bikoreshwa nabyo bikarenga uko bikwiye kuba bikoreshwa. Ugasanga nibyo abantu bakoresha cyane kuruta uko banagerageza no kubihuza n'ibindi byo kurya bihari. Rero ibyo kurya abantu turya ibyo kurya bikorerwa mu nganda cyane, ubona ko bigenda byiyongera uburyo abantu tubikoresha. Hari ibyo kurya byongeyemo amavuta cyane, kurya amavuta menshi, ugasanga amavuta, ni ukuvuga ngo ubundi umubiri wacu wangizwa cyane n'ibyinjiramo. Ubundi umubiri hari ukuntu uremetse n'imiterere yawo, ubwawo usanga nta kibazo ufite, ariko ukagira ikibazo bitewe n'ibyo winjije mu mubiri. Rero kurya amavuta cyane biri mu bintu bituma indwara zitandura ziyongera, cyane cyane indwara z'umutima n'umuvuduko w'amaraso, kandi amavuta agatuma n'abantu bagira umubyibuho mwinshi, bikarangira barwaye na za diyabete. Ndagira ngo udusobanurire cyane kuri ayo mavuta uvuga. Ku masoko hari uburyo bavuga bati mujye mukoresha amavuta y'ibihwagari, mujye mukoresha amavuta ya soya, ni amavuta meza yizewe, ku buryo uyafite mu rugo uyakoresha wumva ushobora gukoresha urugero ushaka rwose, kubera ko uba waguze amavuta yizewe. Ese nibyo? Ubundi amavuta akomoka ku bimera, ku bihingwa, ni amavuta meza, kubera ko umubiri ushobora kuyakoresha, ukayakira ukayakoresha, nasigaye agashobora kwivanga n'indi myanda yo mu mubiri agasohoka. Atandukanye n'amavuta akomoka ku matungo cyangwa se amavuta akorwa mu nganda nka za mayoneze na Blue Band, biratandukanye cyane. Ariko nk'uko wari ubivuze, nanone ntibivuze ko kuba ari meza, ikintu cyose kigira urugero gikoreshwaho, cyane cyane ikintu cyinjira mu mubiri kigira urugero gikoreshwaho. Buriya ibintu byinshi usanga ari byiza, ariko niyo byaba byiza ukabikoresha cyane birengeje urugero, bishobora gutera ikibazo. Rero ni byiza guhitamo amavuta meza nk'ayo wari uvuze, amavuta akomoka ku bihingwa, kuko ni meza igihe uyakoresheje neza. Icya kabiri, hari ukuyakoresha cyane, ariko hari no kuyategura, kuko amavuta akomoka ku bimera ni meza, ariko imitekerwe yayo, uburyo tuyateka bituma ahindura imiterere yayo. Urugero, kuyakaranga. Iyo ukaranze buriya amavuta, imiterere yayo, iyo uyakaranze, ni ukuvuga ngo ni amavuta ufasha ugashyira ku bushyuhe buri hejuru, kuyacamutsa bifite uko bihindura imiterere yayo. Kuyashyiramo ibirungo acamutse kuriya bihindura imiterere, agakora ubumara, agakora uburozi, ibyo bita toxins. Noneho ubwo bumara akoze iyo bugeze mu mubiri, bushobora guhindura umubiri, kuko bushobora guhindura imiterere y'umubiri. Umubiri ukaba watangira gukora kanseri, uburemangingo bwa kanseri, ndetse kuko toxins zo zibaye nyinshi mu mubiri, umubiri ushobora gutangira gukora kanseri. Ikindi nanone yabaye menshi ashobora gutera umubyibuho ukabije, kuko amavuta asigara ari amavuta nyine afite ubwo bushobozi bwo gutera umubyibuho ukabije. Rero ni byiza ko amavuta akomoka ku bihingwa niyo meza cyane, ariko ni na byiza kuyarya mu rugero, ndetse no kuyakoresha neza, kuyategura neza. Nari mbivuzeho rero, muri iki gihe usanga dukoresha amavuta menshi arenze, bigatuma tugira ibyago byinshi byo kurwara, ndetse tukanayateka nabi. Hari n'ukuntu abantu ubwo iyo tuvuze amavuta, hari n'ibyo kurya bitekwa mu mavuta.
uburyo bitekwamo amafiriti yariyongereye cyane. Noneho ibyo bintu byose, amafiriti si mabi ariko sinabyiza kuyakoresha cyane kurenza, kandi usanga ko aricyo gihe turimo abantu bakunda kuba bayakoresha cyane, ugasanga buri gihe nibyo abantu bakoresha. Ni byiza kubikoresha mu rugero. Ikindi nari mvuze amasukari menshi, usanga hari amasukari tunywa ariko hari n'ayongerwa mu byo kurya turya kugira ngo biryohe, amashokora, amabiswi, za keke, ibyo bintu byose ugasanga turabikoresha cyane. Biri mu bintu rero bituma umubiri wacu utakaza ubudahangarwa, kuko amasukari menshi yangiza umubiri. Ibinyobwa byongeyemo amasukari, bikorewe mu nganda bakongeraho amasukari menshi, iyo binyoye byangiza ubudahangarwa bw'umubiri, bigabanya ubudahangarwa bw'umubiri, bikangiza, bigatuma isukari iba nyinshi mu maraso. Diabete y'ubwoko bwa kabiri rero ukabona niho izira cyane, kubera ko uriya musemburo wa insuline uba uhora mu maraso ushaka kugira ngo ugabanye ya sukari, ukavaho umubiri ukayimenyera ku buryo idashoboye kugira ikindi ivuze mu mubiri, isukari igakomeza kuba nyinshi mu mubiri. Ni byiza rero ko urwo ni uruhare rw'imirire. Hari imirire, kunywa inzoga, buriya kunywa inzoga ni ibintu tubivuga mu mirire, kuko inzoga ni ibinyobwa ibyo kurya. So kunywa inzoga nyinshi, ubona ko abantu banywa inzoga nyinshi kandi zifite imbaraga. Urubyiruko, abantu mu ngeri zitandukanye banywa inzoga cyane, ugasanga inzoga rero nazo zifite uruhare cyane mu kongera indwara zitandura. Harimo kunywa itabi nabyo biriyongera. So ibyo byombi byose, itabi rigabanya ubudahangarwa bw'umubiri, bikangiza ibihaha, bikangiza abasirikare b'umubiri, ku buryo usanga umubiri ugira ibyago byinshi byo kurwara kubera itabi. Ibyo byombi rero usanga biri mu maboko y'umuntu guhitamo icyo akora. Niyo mpamvu tuvuga ngo ni impamvu zituma umuntu arwara umuvuduko, arwara indwara zitandura ariko yabigizemo uruhare. Ni ukuvuga ngo bitewe n'amahitamo yagize yarwara cyangwa ntarware. Hari ukudakora imyitozo ngororamubiri ihagije. Ubona ko ubu ngubu abantu bakoresha umubiri gakeya gashoboka. Taragera ku bijyanye no gukora imyitozo ngororamubiri nka kimwe mu bifasha abantu gukumira izi ndwara. Ndagira ngo use nkaho ugira abantu bagiye utubwira uti amavuta menshi si meza, amavuta akaranze si meza, kunywa inzoga. Ndagira ngo kuri iyi twinjiye nyine mu bijyanye nyine n'iyi siporo n'imirire, use nk'ugira abantu inama icyo bakora. Hari igihe tuba tuvuga tutireka abana tubatekera amafiriti nta kibazo, abantu bakuru ni twebwe tumaze kugera mu myaka yo hejuru ntabwo ari byiza kuyarya. Ese koko ni iki cyakorwa? Amavuta yakoreshwa ate kugira ngo adateza ibibazo? Iyo nzoga yafatwa ite kugira ngo iyo sukari yakoreshwa ite kugira ngo noneho muse nk'abanzura ku bijyanye n'imirire iboneye idateza ibibazo? Murakoze. Ubushakashatsi bwakozwe mu Rwanda muri 2017 2018 bwagaragaje ko mu Rwanda 0.9% aribo bantu 0.9% aribo bantu barya imboga 0.3% aribo bantu barya imbuto mu Rwanda. Impamvu mvuze gutya, buriya iyo tuvuga kurya neza buri gihe cyose, ijambo rivuga ngo indyo yuzuye ntitujya turisiga inyuma. Buriya indyo yuzuye ivuze ikintu gikomeye cyane. Ushobora gufata umunsi usobanura uvuga indyo yuzuye, kubera ko indyo yuzuye iratandukana ariko isigara ifite bya bindi ngo bitera imbaraga, byubaka umubiri n'ibirinda indwara. Ni ukuvuga ngo umubiri uba muzima iyo ibyo bintu byombi ushobora kubibona, kandi ukabibona mu kigero cyabyo. Ni ukuvuga ngo nufata ubundi ikijumba si kibi, ibirayi si bibi, ibitoki si bibi, ariko ntiwarya ibitoki gusa ngo uvuge ngo bisaba ko ibitoki bishyirwaho ikindi kintu kugira ngo bibe byiza bifashe umubiri. Bisaba ko ibitoki bishyirwaho imboga, bisaba ko ibitoki bishyirwaho ibishyimbo, bisaba ko ibitoki bishyirwaho indagara, bisaba ko ibitoki bishyirwaho imboga kugira ngo ibitoki bigira. Ariko nufata ibitoki gusa
bizagutera ikibazo. Rero ku nama wari ubajije uravuga uti byagenda bite? Ibyo bintu byose navuze bitera abantu ikibazo ubu ntibyakabateye ikibazo. Ngo bitera ikibazo igihe ari ibintu runaka wibanzeho. Ubu rero ikibazo dufite gituma imirire yacu igira ikibazo ni ukugira ibyo twibandaho gusa, ntitugerageze guhuza byose kugira ngo byuzure. Ntago biswi ari mbi, ntago shokora ari mbi, ntago fanta ari mbi, ntago keke ari mbi ngo nuko yongeyemo isukari. Byose biterwa n'urugero wafashe, kandi urugero wafashe narwo rugaterwa n'umuco n'imyumvire n'ubumenyi n'iki. Usanga rero ko ubu ngubu inama tugira abantu ndetse n'ubukangurambaga butandukanye tujya dukora dufatanije na Minisante n'ibindi bigo, harimo ikigo muryango civil society, umuryango utegamiye kuri leta urwanya indwara zitandura, ihuriro rihuza imiryango yishyize hamwe kugira ngo turwanye indwara zitandura. Ibyo dukora dukangurira abantu kurya neza, kurya indyo yuzuye. Hanyuma tugaruke mu bigize indyo yarinda umuntu kurwara indwara zitandura muri makeya. N'indyo yuzuye, indyo yuzuye rero ni iyihe? Igizwe n'ibitera imbaraga. Ibitera imbaraga harimo ibinyampeke n'ibinyamafufu, ariko hakazamo n'amavuta. Ibinyampeke rero turacyabifite hano mu Rwanda, birahari. Umuceri urahari, ingano zirahari, amasaka arahari, ibigori birahari, uburo burahari, ibyo birahari. Hari ibinyabijumba, harimo ibijumba, ibirayi, ibitoki, amateke, imyumbati, ibyo birahari. Dufite ibyubaka umubiri, dufite ibikomoka ku matungo n'ibikomoka ku bihingwa. Ibikomoka ku matungo dufite inyama, dufite inkoko, dufite amafi, dufite indagara ziri mu mafi, dufite ibishyimbo bikomoka ku bimera, dufite soya, dufite ubunyobwa, dufite amashaza. Ibyo byose byubaka umubiri. Dufite rero imboga zitandukanye z'icyatsi kibisi, dodo, epinari, isombe, ibisusa, imishogoro. Ibyo byose ni ibyo kurya dufite. Dufite karoti, dufite intoryi, dufite ibyo kurya, dufite imiteja, dufite ibintu byose. Dufite hari ibyo kurya abantu tuzagikunda gukoresha biri mu bwoko pumpkin ni ibihaza. Dufite ibihaza harimo imyungu, harimo iki. Ibyo byose ni ibyo kurya dufite. Hanyuma hakazamo n'ibyo twavuze bikomoka ku nganda, harimo za biswi zikorwa, harimo za shokora, harimo iki. Icyo dukwiriye gukora ni ukutibanda kuri biswi gusa, ntitwibande ku ifiriti gusa. Ukavuga uti gendagira gahunda n'igifiriti uyu munsi, ariko ejo nzarya n'ikirayi gitogosheje, iryane n'imboga, nshyireho n'ibishyimbo, nshyireho n'imbuto. Ngerageze gufata ibintu byose, twibanda ku bintu bimwe ngo nuko wenda ari byo byoroha kubona nuko ari byo nkunda. Tugerageze gushyira ku munzani biriya bintu, tubivange kandi tunabitegure neza. Twari tuvuze gutegura, gukaranga. Hari ibyo bidakeneye gukarangwa. Umuntu agura ubunyobwa, akarya ubunyobwa, agashyiramo amavuta, agakaranga. Hari ubunyobwa kandi ubunyobwa busanzwe bwifitiye amavuta. Umuntu afata inyama akaziteka rwose, agashyiramo amavuta menshi cyane, kandi inyama zisanzwe zifite amavuta. Uzitetse ukazibiza neza, ugashyiramo ibirungo ushaka gushyiramo byose, ziraryoha. Ari ugasanga inyama zongeyeho amavuta, zisanzwe zifite amavuta. Ni ukugerageza kugabanya amavuta, ibifitemo amavuta ntitubishyiramo amavuta, tukabitegura neza. Imboga zirakarangwa ku mavuta no mu bushyuhe bwinshi, ugasanga zatakaje intungamubiri, kuko imboga iyo zikaranzwe zikakarangwa ku bushyuhe bwinshi cyane zitakaza intungamubiri. Imboga ni byiza ko zitanatekwa. Hari n'izo twarya z'isarade, ukagerageza no kugerageza kurya imboga mbisi, salade, karoti, ibitunguru. Imboga zishobora kuribwa ari mbisi. Tugire umuco wo kugerageza no kurya imboga mbisi. Tugire n'umuco wo kurya imbuto, twe kuba kuri 0.3%. Imbuto ziraboneka ahantu henshi, ziba zihari. Umuntu bazishyize muri gahunda, abantu ziraboneka. Amaronji araboneka, amatunda araboneka, imineke iraboneka, voka ziraboneka, ibinyomoro biraboneka, imbuto ziraboneka mu buryo butandukanye. Tubigire umuco, twumve ko iyo ndyo yuzuye
tugerageza kugira ngo tuyihuze ibonekemo igenda igaruka, twe kwibanda ku bintu bimwe, twe kwibanda saa sita kwinyabya ahantu tugafata agacupa k'ikintu runaka cyongeyemo isukari cyakorewe mu nganda, duhite dufata nawe n'ifiriti bya tekawe zaraje, ahita afata na hamburger cyangwa se ni hamburger, ni afata ibyo bintu, agafata keke akayinywesha fanta, bikaba umunsi umwe, bikaba wa kabiri, bikaba wa gatatu, icyumweru ugasanga niko ubuzima buhagaze. Ugasanga umuntu arafata fanta cyangwa ji ikozwe uyu munsi akayifata n'agatekawe k'ifiriti cyangwa agatekawe k'ibindi bintu wenda biri junk biri aho bidafite intungamubiri, ugasanga nibwo buzima bw'umunsi ku munsi. Ntabwo ari ibyo ngibyo ntabwo byatuma, ntabwo byakurinda. Ni byiza ko tugerageza gufata iyo ndyo yuzuye nk'uko twagiye tuyisobanura. Hanyuma indyo yuzuye ntihagije yonyine, ni ukuvuga ngo ibyo tumaze kwinjiza mu mubiri ukeneye kubikoresha. Twavuze ko imyitozo ngororamubiri, buriya ibyo kurya bifite uruhare rwo kurinda, ariko nabyo uko byinjira mu mubiri n'uko bisohokamo. Buriya ibyo kurya turiye umubiri urabyakira, hanyuma ugategereza kubikoresha. Iyo utabikoresheje umubiri urabibika. Iyo ubibitse rero bivamo ikindi kintu. Ni ukuvuga ngo iyo turiye tukarya ibitoki, igihe kigezeyo tudakoze imyitozo ngororamubiri ngo dukore tugende, imbaraga umubiri ushobora gukoresha imbaraga ziri physical, imbaraga zigaragara zifatika, umubiri birangira umubiri ubitse bya bindi twariye ukazabihinduramo amavuta, umubiri ukayibika ukabona umuntu ariyongera ibiro. So ni byiza ko dukora imyitozo ngororamubiri mu buryo butandukanye, kuko ibyo byombi bituma umubiri bya byo kurya wariye ushobora kugira umwanya wo kubikoresha, ntubibike. Kuko iyo ubibitse bibikwa ari ibiro, bibikwa ari ibintu bishobora gutuma ibiro byongera, kandi buri uko ibiro byongereye nk'uko twabivuze bituma ibyago byo kurwara indwara zitandura ari biba byinshi cyane. Rero muri makeya bwaba ari bwo bujyanama bwanjye ni ukugira ngo abantu tugire umuco wo kurya indyo yuzuye mu buryo butandukanye twabisobanuye, ndetse tugire n'umuco ubona ko abantu kugeza tugarutse ku kintu cyitwa imyitozo ngororamubiri, ni ikintu gikomeye cyane. Abo bantu bari kuvuga imyitozo ngororamubiri ni imyitozo inyuze gute? Kuko hari uwumva niba yakoze siporo ari ukujya muri gym ugakora nyine za exercise, hari uwumva gukora yigendera kamarishe gake yabihagije, hari uwumva ko agomba kuyikora yirukanka. Siporo wagira abantu inama idahenze, idasaba umuntu byinshi, ariko kandi ikaba ishobora nyine gutuma akoresha ibyo yariye n'iyihe. Nk'uko bivuze, muri iki gihe byo usanga kubera turi no mu cyorezo cya covid, abantu atari byiza ko tugira ingendo zitandukanye, kujya mu myitozo ngororamubiri ngo tujye muri za gym ubone zikoreshwa. Abantu kugenda nabyo ni ngombwa ko umuntu agenda afite ikintu cy'ingenzi gituma agenda, atari gupfa kugenda gusa. Siporo si ikintu gikomeye cyane, nahari iwawe mu rugo, imbere mu rugo rw'umuntu yakora siporo. Igihe bishoboka ushobora gusimbuka umugozi, ushobora no gukora imirimo isanzwe yo mu rugo, ntiwicare gusa, kuko usanga abantu bicara kuri televiziyo gusa, cyangwa ugasanga yibereye kuri computer arareba amafilime gusa umunsi wose. Urubyiruko, abantu bakuru bari kuri computer barareba amaseri kuri computer, barareba televiziyo, arahindura channel imwe ajya ku yindi, ugasanga umunsi wose so kumeze. Ariko ni byiza ko ibintu nk'ibyo ni byiza, ariko kugira umwanya na hahandi uri mu rugo ushobora kugira imyitozo ngororamubiri, ukora ushaka gusimbuka umugozi, ushobora gukora ibintu bishobora gutuma umubiri wawe winyagambura, unyeganyega. Igihe rero hari n'ikindi kintu, igihe bigushobokera kuba ubu dufite na leta yacu agiye bishyiramo imbaraga, udashobora kujya muri gym ku muhanda. Ubu hari imihanda y'abanyamaguru, hari imihanda y'abantu bacishamo amagare ya siporo. Hari impamvu biriya bintu byakozwe. Impamvu yabyo ni ukugira ngo duteze imbere imibereho myiza, abantu bakore siporo. Ushaka gufata igare ukarinyonga kuri fite, ushobora kwirukanka muri ya mihanda y'abanyamaguru, ukirukanka. Igihe ufite uburyo bwabyo wabikorera, naho wabikorera kuko arahari. Ushobora gufata ukagenda n'amaguru wihuta mu mbaraga nyine bitewe n'umuntu, imbaraga, imyaka.
uburyo ki yabikora. So ibyo bintu byose ni imyitozo ngororamubiri, buriya umubiri ukora. Hari noneho ubu ngubu dusigaye dufite ibintu byoroshya imigendere yacu, imodoka zaraje, abantu barajya ku kazi bicaye, bakagera mu kazi bakicara mu biro, ntitugikora n'ibiro ni computer kwicara, ariko ni byiza kugira umuco kumva ko igihe ubonye amahirwe n'uwo mwanya ukawushaka ukabishyira muri gahunda mu kazi dukora, tukagerageza gushakisha uburyo dukora iyo myitozo ngororamubiri. Ubajije rero gym ni ngombwa, ariko n'igihe bitari ngombwa ko gym wayijyamo nk'ubu zirafunze kubera kwirinda covid, ushaka gukorera hariya mu rugo iwawe, simbuka umugozi ugakora uturimo urimo, ukagerageza kunyeganyeza umubiri wawe. Ntabwo ari ibintu by'ubuhanga, ntabwo ari ibintu bisaba ubundi buhanga. Ni ngombwa kuyikora buri munsi, kubera ko niba ari kugira ngo ukoreshe ibyo wariye, ni ngombwa ko uko bari nimugoroba ari mu gitondo wumva ko buri munsi wayikoze, kuko ari uvuga ati njyewe nateganyije kujya nkora siporo iminsi 3 mu cyumweru, undi ati njyewe nyikora buri munsi. Aho mwatugira inama siporo ishobora kudakorwa buri munsi kubera wenda umwanya w'umuntu, ariko nibura kujya inama ya mbere nukumva ko ari ngombwa, kuko nukumva ko ari ngombwa ari ikintu kiri ngombwa mu buzima, kuko ikintu umuntu yumvise ko ari ngombwa mu buzima nta kiburira umwanya. So ushobora kutayikora buri munsi kubera umwanya wawe, ariko nibura ni byiza ko wumva ko ari ngombwa igihe wabonye umwanya ukayikora. Kuyikora buri munsi nabyo ni byiza, ariko bitanashobotse kugira igihe runaka uvuga uti ni kuwa gatatu, ni kuwa kabiri, no kuwa gatanu wenda, cyane kuri weekend cyangwa n'igihe runaka, kuko hari n'igihe cy'abantu babona umwanya bakawupfusha ubusa kubera ko bumva ko icyo kintu atari ngombwa. Inama ya mbere ni ukumva ko ari ngombwa, kuko igira uruhare mu kurinda izira ndwara zitandura. Rero abantu dukwiye kugira umuco wayo, tukayishakira umwanya. Bigushobokera buri munsi, ushaka buri munsi kugira urugendo ugakora nk'iminota nka 45 ugenda urugendo nka birometero 2, ushobora bitagushobokeye kugerageza ugashakisha umwanya ukawuharira siporo ugakora. Ni byiza ko twumva ko umwanya ukenewe. Siporo ni ngombwa guhera ku mwana kugeza ku muntu wese ugifite imbaraga zo kuyikora. Ni ngombwa kubera ko n'abana umugore utwite yakora siporo se we? Umugore utwite akora siporo. Umugore utwite akora siporo, hari izo atakora z'imbaraga cyane, ariko kugenda yakora siporo. Kugenda niyo siporo iyo yoroha cyane ku bagore batwite, ariko siporo z'imbaraga cyane ntabwo zigira siporo zo kwicara, guhaguruka, kugira ibyo. Ariko kugenda bituma bifasha birafasha cyane. Rero umugore utwite yakora siporo, kugenda buriya ni siporo. Reka tugende tugana ku musozo, noneho tugira inama. Hari abamama benshi bavuga bati mfite ibiro, ndabizi ko mfite ibiro. Mwatubwiye ko umubyibuho ukabije ari imwe mu mpamvu zishobora gutuma turwara izi ndwara zitandura. Akavuga ati nagerageje no gukuraho n'irobo cyangwa se n'amagarama byaranze, kugira ngo ndebe yuko, kuko natangiye kugira umuvuduko ukabije, natangiye kugira amasukari yatangiye kuzamuka. Dusoza, mwagira iki inama abantu bagize gutya bakagira umubyibuho ukabije, ariko agakora ibishoboka, akavuga ati maze umwaka nkora siporo, maze umwaka ndi kuri regime, ariko nta kiro ndatakaza? Yakora iki kugira ngo agabanye ibiro, kuko nawe yumva ko byatangiye kumuteza ibibazo? Buriya kugabanya ibiro, nk'uko ibiro byiyongera, ibiro biranagabanuka, kubera ko ibiro nta handi bituruka ni uguhuza imbaraga ziva mu byo kurya wariye n'iz'umubiri ukoresha, nta handi bituruka. Rero abantu benshi bagira umubyibuho ukabije, inama tubagira ni ukwegera abantu basobanukiwe cyane ku bijyanye n'ubuzima n'imirire, kuko bagira uruhare cyane mu kumenya neza ibyo umubiri ukeneye, mu kumenya neza icyo umuntu yakora akarya ntatakaze intungamubiri ziri ngombwa, ariko ibiro bigatakara. So ni urugendo rero, akenshi usanga ari urugendo rutanaza ngo ni umunsi umwe cyangwa ni icyumweru kimwe n'igihe, ugasanga ari ubujyanama umuntu ahabwa, umurongo muzima akawukurikiza mu buryo bwiza bwumvikana kandi bworoshye kandi buri scientific, ari uburyo bufasha umubiri wawe gusigara ari umubiri umeze neza. Rero ubujyanama tubagira nuko bagana ibigo nka Amazon kugira ngo bashobore kugirwa inama
y'ukuntu imbaraga ziva mu byo kurya zabo zishobora guhura n'iz'umubiri wabo ukenera kugira ngo bajye bakira imbaraga umubiri wabo ukeneye, be gufata ibyo bita extra calories, be gufata imbaraga zirenze iz'umubiri wabo ukeneye, kuko nicyo kimwe niyo nzira yonyine ishobora kugira ngo umuntu ashobore kugabanya ibiro. Abantu benshi bigira inama y'ukuntu bagabanya ibiro, ugasanga yafashe ibyemezo bikomeye cyane, nzajya nirirwa ntariye, nzajya mfata amazi ashyushye, nzajya mfata harimo indimu, bikarangira arwaye izindi ndwara, nzajya mfata nk'atangawizi nyinshi cyane, nzajya niyicisha inzara mare icyumweru mu minsi 3 ntarya, ugasanga afite ibyemezo bikomeye cyane, nyuma bikarangira bagiye ingaruka cyangwa se binabananiye bakavuga ngo twaragereje birananirana. Ariko hari uburyo ubujyanama buriya imirire, iyo usobanukiwe neza ubuzima n'imirire, hari icyo ufasha uriya muntu ibiro bikagabanuka kandi agasigara ari muzima. Arakoze cyane Bwana Private Kamanzi kuri icyo kibazo cyangwa se igisubizo inama asorejeho. Ndizera ko twagerageje kubasubiriza abibazaga icyo kibazo, nakora iki kugira ngo ngabanye ibiro, nakora iki kugira ngo ncukubiri n'izi ndwara ziterwa n'imirire mibi cyangwa se indwara zitandura. Mwumvishe rero yuko hari uburyo ushobora guhuza ibiryo wariye no mu buryo bikoresha, cyane cyane ukora imyitozo ngororamubiri. Abandi mushobora kumugana hano nyine muri cabinet ye ariyo Amazon Nutrition Cabinet, ni hano Kicukiro, wamugana yakugira inama, yagufasha ubundi ibyo biruka bigabanya, cyane cyane ko abenshi biba byatangiye kubageraho ingaruka nk'uko twagiye tubiganiraho. Ikiganiro rero tukaba tugicumbikiye ahangaha. Mbibutse ko twaganiraga ku bijyanye n'izi ndwara zitandura n'uburyo twazihashya, cyane ko twabonye ko mu bushakashatsi bwagiye bukorwa muri za raporo, mu nyandiko zagiye zandikwa, bavuga ko ubu ngubu COVID-19 ihitana abantu ku kigero cya 90%. Ni ukuvuga ngo impfu z'abantu bahitanwa na COVID-19 90% baba bafite izi ndwara zitandura, kandi dushobora kuzirinda nanone ku kigero kinini cyane dushyize hamwe. Rero tugafata iyo ndyo yuzuye, tugakora imyitozo ngororamubiri, nta kabuza tuzacukubiri n'izi ndwara zitandura, ndetse dushoboye no gucukubiri n'izi mpfu ziri guterwa na COVID-19. Nari Ruwizenganyira, tubisegureho kubera urusaku mwagiye mwumva. Ntabwo turi muri studio, turi hanze ya studio, aho abantu bari kubaka, imodoka ziri kugendagenda, aho abantu telefone zivuga. Mwatwihanganira rero ku majwi atari ngombwa mwagiye mwumva. Mukomeze kugira ibihe byiza, twese duharanira gukora siporo. Iyo umuntu yariye aba agomba no gukoresha ibyo yariye, nk'uko Bwana Private bitubwiye. Iyo umuntu yariye nanone agomba gutekereza ya ndyo yuzuye irimo ibyubaka umubiri, ibitera imbaraga, ibirinda indwara, ariko kandi akagerageza no kuvariya, guhinduranya. Ntuhorere igitoki gusa, ntuhorere ibirayi gusa, ntuhorere umuceri gusa ngo nuko ukunde, cyangwa se niba uboneka hari uburyo butanahenze ushobora kubihinduranya. Kibuka n'imbuto, kuko yatubwiye ko Abanyarwanda badafite umuco wo gufata imbuto n'imboga, ni ingenzi. Naho ubutaha rero cyari ikiganiro Sigasira Ubuzima. Imana ikomeze kubarinda.